ubwo rero kugira ngo abe yafata akana kangana kuriya akice rure ya rupfu ni icyaha cy'indenga kamere yafata n'ibirahe bikuru birahe ntaje kwica umwana we buraya kurana no kwica urubozo baramana ngira ngo ni imperuka ari ntaga ibi ntago bijya bibaho ni inkuru y'umugabo witwa Habiyaremye Aloyizi bakunze kwita Gihayima utuye mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Karangazi arakekwaho gusambanya umwana we w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka itatu bikavugwa ko ngo uyu mwana babanaga muri iyi nzu nyuma y'uko uyu mugabo ngo hari hashize igihe kinini yirukanye nyina umubyara abaturage batuye muri aka gace uko niko bari gusobanura uko aya makuru baje kuyamenya inkuru ya Gihayima ukuntu twabimenye bamaze iminsi baturanye babijujura ko yabasambanye umwana we turavuga ati se ubwo koko ibyo nibyo bari baturage bakavuga ati batwegiye kumva ngo umwana arataka aratakishwa n'iki kandi atarwaye urumunebe by'abantu bumvishe ntibananirwa kubivuga none sinza abadamu bafashe akana barakinje barakabaza ngo se ngo hari ibintu agakora bagomye babivuga abadamu rero sinza ukuntu ejo bundi bamufashe baramureba nk'abadamu basanga umwana baramwangije eje nibwo dutanze amakuru neza duhamagara mudugudu mudugudu araza Gihayima turamushaka turamubura ariko mudugudu amutubwira ati mu mucunge mpaka naza mu mufate turebe bya Gihayima kari byo huko Gihayima haziye Gihayima turamufata Gihayima ko tuko bakuvuga ngo ufite ikibazo warongoye umwana wawe koko nibyo amanza kubihakana amanza kubihakana ariko nyuma aratubwira ngo ntagari wa murongoye ngo nabandi bana abandi bana rero twamubaza bari bo yanga kubavuga niko kumutwara rero kuri police dushobora kumukeka kubera ko byageze hara nirukanka baramwirukanka na baramufata baramugarura nicyo gihamya yiheye nicyo gihamya umuntu yavuga ko yaba yarabikoze huko neze abatarabiboza kwirukanka yabageye bakomeje bavuga ko nyina ubyara uyu mwana nawe akwiye gukurikiranwa bitewe nuko ngo uyu mwana atagakwiye kuba yaramusigiye se dore ko ngo yari akiri umwana muto ndetse utaruzuza n'imyaka yo kuba yasigarana na papa w'umubyara nukuri n'uyu mubyeyi nyina w'uyu mwana mukwiye kumuha igihano ntago bishoboka umwana w'ukwezi kumwe umusigira se kubera iki se na nyina w'umwana bimukurikire kuko nawe afite ubufatanya cyaha n'umugabo we bimwe mu byifuzo byatangazwaga n'abatuye muri aka gace basabaga ko mu gihe uyu mugabo iki cyaha cyaba kimuhamye ngo yakanirwe urumukwiye bitewe n'uko ngo ibyo yakoze ari amahano nyuma kandi akaza no kuvuga yuko ngo yamubwiye ko nabivuga azamwica nibyo mpamvu kana kacecetse ariko uriya muntu wakoze biriya niyo bamukatira wo gupfa nta kibazo kuko nta muntu urongora umwana w'imyaka itatu ari n'umwana we ariko yarabikoze nyirengo si mushinja icyaha kuko tutari turi kumwe ariko sinakimukuraho kuko n'umwana byivugira aya makuru kandi yaje kongera gushimangirwa na Hakuzimana Protazi umuyobozi uyobora uyu mudugudu wa Ruziranyenzi avuga ko bakibimenya bahise biyambaza izindi nzego z'ubuyobozi ndetse ngo uyu mugabo agahita atabwa muri yombi nyamara kubimenya mu gitondo neza njya kureba uwo mwana umwana koko turamureba usanga imyanya yarangiritse nahise mfata uburyo nshobora kubona uwo Gihayima nagiye kumushaka ariko nkoresha uburyo bwose bushoboka ku buryo atari bubimenye ariko byageze saa yine kubera abaturage baduhaye amakuru nanjye nari nakoresheje uburyo bwose bushoboka kugira ngo tumufate yahise aboneka saa yine zuzuye simbimenyesha ubuyobozi bw'akagari nabwo bumenyesha izindi nzego ubwo byageze saa munane na polisi irahagoboka iramutwara umwana twamujyanye kwa muganga Gihayima ubari he ari kuri polisi sitasiyo Karangazi uyu mugabo bakunze kwita Gihayima ngo yaramaze gutandukana n'abagore bagera kuri batandatu kuri ubu ngubu akaba yamaze gutabwa muri yombi n'inzego z'ubuyobozi mu gihe uyu mwana we bivugwa ko yasambanyije akomeje kwitabwaho n'abaganga Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare Ni Bucurire Teresa utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri mu kagari ka Rugarama ya mbere mu mudugudu wa Muhumure umaranye igihe gisaga imyaka 30 burwayi bw'amaguru nk'uko yabidutangarije Ikibazo cyanze ni cy'ubumuga
nitubumuga kandi nkaba ndi umupfakazi nkaba nagira kirengera abandengera ko ari abavuye mu gasozi bashatse nta kindi kintu cyo kumfasha mu kandi butezi ndababaraga nongera nkagira bakamfasha bakampa imiti nongera nkamera nk'utsimbutse n'ubu ngubu sinkibona uburude basinkibona ubigenda abana nibo basigaye barava mu mago gabo bakaza kureba ko niriweho nta kindi leta nayo nk'uko yamfashaga mu Ruhengeri n'ubu ngubu igomba kumfasha kuko ndi kuri guca nkaburara igomba nayo kureba ibishobotse byo kumfasha kuko nawe ndayiyobora ngo mitegeke aho nategeka kamfasha nini hariho nako nagiraga nkatera mutu utugozi nkagira nkareba nkareba ko ndabishobora ubuyobozi bwanze burakizi. Bamwe mu baturanyi be kandi bakomeza bagaragaza ko n'ubundi uyu mubyeyi ariho mu buzima bubi ndetse bagasaba inzego zitandukanye n'abantu ku giti cyabo kuba bagira icyo bakora kugira ngo uyu mubyeyi ashobore kuba yakurwa muri ubu buzima bubi amazemo igihe kirekire cyane. Umukecuru afite ikibazo cy'uburwayi bw'ubumuga mu buzima busanzwe abayeho ubona nta mbaraga gifite n'ubumuga no kugera mu zabukuru abayeho mu gufashwa n'abaturanyi nk'ubonye agafuka gakoma ubonye bwo kurya akamuzanira n'ubwo buryo abayeho. Ubuyobozi bwa bukizi kuva ku mudugudu kugera ku murenge aho ngaho rwose ubuyobozi burakizi. Abayobozi iyo babibonye bibaza ko bamuhaye n'ikarita y'ubumuga ubwo ndibaza rero ko bakizi avuga bati wenda nibura niba hari ubufasha runaka bwaboneka bw'abagenewe abafite ubumuga ko nawe yabubonaho nuko abayobozi bamubwira bifuza ko n'ubundi leta kuko n'inzu yamwubakiye yarakoze cyane ariko turifuza ko yakomeza kumuha ubufasha kuko nta muntu abana nawe n'ubumuga ndetse n'uko kubaho ntacyo afite turifuza ko leta yagira ikomeza kumufasha ubuzima bwe bugakomeza bukamera neza. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare ku cyo baba bagiye gukorera uyu mukecuru kugira ngo ashobore kuba yakurwa muri ubu buzima bubi amazemo igihe kirekire cyane ntibyadushobokera. Iyi nkuru tukaba tuzayigaruka ko mu makuru yacu ataha. Remi Ngabo Nziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri. Aba bahinzi bo mu mirenge ya Cyanika na Kagugu mu karere ka Burera baravuga ko babangamiwe no kuba muri iki gihe kibiba bari guhinga amasaka maze bagacibwa amafaranga y'amande cyangwa se bagafungwa ibintu bavuga ko bidakwiye kuko ngo batazi impamvu yabyo bikaba birimo no kubateza ibihombo. Naba bafashe ntarababonye sinabatanga n'urugero ko babajeje kugira kubafunga bafungiye ngo ejo barabagije mu kiza bafite amasuka ngo bahinze amasaka abaga igihe bakwata amasuka bakayagusubiza ubahaye nk'icumi nanga makumyabiri bitewe no gufasha uwariwe umudugudu nanga badaso turi mu giturage ntibamenye ngo dukeneye guhinga umuntu azaba ari Kigali amenye ikintu kera hano mu kidaho. Aba baturage baravuga ko bari basanzwe bahinga amasaka bikabafasha kwivana mu bukene no kwiteza imbere dore ko ngamasaka ari cyo gihingwa gikunze kwera cyane muri aka gace batuyemo kuba rero barimo kubuzwa kuyahinga ngo bikaba birimo kubagira ingaruka zikomeye. Amasaka nyakuramo mituweli sibyo ubu bishimo twarahinze ntibyeze none mu gihe biteze ariko amasaka yonyejeje ndagurisha umufuka w'amasaka ngakuramo mituweli ngakuramo delivery y'abanyeshuri kandi amasaka ariko musururu tuvu ariko musururu tubonagamo n'igikoma byose akaba ariko dukora iki ni n'abayobozi turanayahinga bakanayakuraguza. Kuri iki kibazo guverineri w'intara y'amajyaruguru umugabo wa Gahunde Maurice yavuze ko agiye kugikurikirana kugira ngo hamenyekane neza impamvu yabyo. Aya makuru ntayo nayumvise ariko reka mpite mbikurikirana byaba atari byo kashe kandi ntabwo nayumvise ko batangiye no kuri uyu masaka igihe cyabyo cyageze ariko ubwo reka mbikurikire kagogo na cyane
kuba bamwe bacibwa amafaranga n'inzego z'ibanze abandi bagafungwa ngo nuko bahinza amasaka. Aba baturage baravuga ko ibi bintu bidasobanutse neza kuko ngo nta bukangurambaga bwigeze bubaho, hagataho bakaba basaba ko iki kibazo cyahagurukirwa kigahabwa umurongo nyawo, dore ko ngo nayo mafaranga bacibwa nta gitanse bahabwa. Byumvikana ko ngo ayo mafaranga ashobora kuba yigira mu mifuka ya bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze. Abagiye bakwata amasuka bakayagusubiza ubahaye nk'icumi nanga makumyabiri bitewe no gufasha uwari we mudugudu nanga badaso. Gaston Nirembere, BTA.